Muraho, muraho babyeyi, muraho bavandimwe, muraho nshuti, muraho mwebwe mwese twahoranye kuva kera, mbese muraho. Nanjye ndaho, ndacyari muri ya misozi ya yindi y'u Rwagasabo, ndacyatembera ngenda impande n'impande nubwo hambanye imahanga. Ngaho ngo ndareba ababosi ndebe yuko twatindana, byibuze nzabona amaronko ndebe ko nagaruka, ariko byaranze biragorana. Ngaho ngo gakubise kabiri, ndacyashakisha, ibyo nabonye byo ni bikeya, ntabwo ari mbarwa. Naragize ngo ndarunze ngere ngo ndatashye, biranga biragorana, ngo iby'amatike nabyo byazamutse, ngo reka nsubire byibuze ndebe ko nabona akandi gashahara, bihita bincanga guhera ubwo. Ndaho ndaha, ariko ndaho bya bindi by'Abanyarwanda, kuko mu mutima ho ndashira intimba n'icyuzuye, sinzi ibyo nasobanura ababyeyi. Ndaho unsuhurize twa dushiki twanjye, kuko byo two ndacyadukumbuye twose, ndacyakumbuye za nseko zabo babyeyi. Uburyo bambwiraga ngo nitwikinire, twivugire, twigumane, nanjye nkabyanga, umunsi njya kugenda banga kunsezera, ngira ngo ni iby'urwango, nyamara ahubwo rwari urukundo. Ese ubundi iyo nguma aho ngaho nkarya ibyo mwaryaga, nkagumana namwe, ibyo kujya gushaka amaronko y'inca ntikize, ntabwo ubu ngomba nezeranywe namwe? Ndabasuhuje, ndongeye ndabasuhuje, ndanabayambire kuko ntibakumbuye, ariko bya bindi bya rwihishwahishwa, kuko umutima wanjye urashira, ndumva ibyo nasobanura ntazi uko bingana, kuko intimba mama iracyanyuzuye. Ndaho yewe, iyo byibuze mbimenya ngo nifatira ko nari ndonse, ariko amasoni nayo yari yose, ngo ese ndahinguka he kubo twakuranye, ku ngo bamaze kugira ibikorwa bigize aho bigera? Nanjye wagiye iby'imyaka nzagenda nsobanura ibiki, ko numvishe ngize isoni, ngo reka ngende mpandije uze nipangire, ngo ndebe aho nkodesha, wenda ndebe ko aribwo bizakunda. Dore ngo birankubita, noneho ubuzima burancanga. Ngaho ukwezi kurageze, ngo bosi nawe nuko ngo ninsohore utwo nari ntunze twose ngurishe kugira ngo nkunde nishyure, ariko n'ubundi biranga biragorana, na twa tundi nari nakuye hahandi twose turanga turagenda, ngo ni ukugira ngo ndebe byibuze ko uwo turi kumwe atanyuza mu ijisho. Ndaho ndaha, ariko ni bya bindi byanikize. Ndaha, ariko ni bya bindi byo kugira ngo ndebe byibuze ko umunsi wakwira. Ndaho, ntabwo ndiho mubyeyi. Aha ese ugira ngo ndagusobanurira iki, ko nanjye ubwanjye mba nabuze ibyo mvuga? Ndibuka za mpanuro wambwiraga umunsi ukira, ukambwira ko imahanga ahahanda, nkagira ngo ni ukubeshya. Nimvuga imahanga sindi kure y'u Rwanda, ahubwo ni iw'abandi mubyeyi. Ndaho ndaseka za nseko nyine zo kurenzaho kugira ngo wumve ko nishimye, ariko naba nkubeshye mubyeyi, ntabwo ari amahoro masa. Wanganirije ibyari bikwiriye, kuko wankibuye nta na kimwe wikanga, wambwiraga buri kimwe cyose ushaka ko natuza umutima wose, ashaka ko nasobanukirwa, ariko ndanga ndakugora mubyeyi. Ndaho ndaha, ariko ntabwo ndiho. Ndaha, ariko ntabwo nasobanura iby'uko ndiho, kuko ndarya amazi nkarenzaho ayandi, ndareba ngo ko bwakwira kugira ngo nyir'inzu nkunde nzamwishyure, nyamara ubukungu bwahagaze nabi. Nashinze ko ngomba gukoreraho nkureho iryo jana ngo ndibike nditere hariya ejo ntazaseba, naho ibyo gutegereza iterambere n'ibindi byo ntibizakunda. Sinzi umwana w'Umunyarwanda icyo nzamubwira, ndacyamubeshya ngo turacyakundana rwa rundi rwo kuzarambana, kandi disi azi ko nagiye gushaka amarongo ngo nzamanuke nkunde mujyane. Bibaye byiza mwamumbwira akigendera, naho ibyanjye byo ndaho nyine ndaho. Ndibuka twa dukino twakinaga tuje mu rugo, mama watureba nkabona urishima uraseka. Nimvuga iby'ibyo ngibyo ndabizi urababaye, ariko ntubitindeho mubyeyi, niko ubuzima bugenda. Sinzi umugabo nzavamo uwo ari we, kuko ntegerezanya gusa no gukodesha ay'abandi kugira ngo ndebe ko nakwishyura. Ndaho ndaho se ndaho ndiho mubyeyi, ugira ngo nubwo nkubwira ngo ndaho, umutima wanjye kugenda urakendera urashyira, ni ukuri kw'Imana ntabwo nkubeshya. Uretse Rurema rugira bintu watabaye ibya Siriyake, Matayo ndetse no muri Luka, nkatabarwa nk'uko na Yohana byamugendekeye, nanjye niko naba ngenjwe. Naho ubundi niba ari iby'uyu munsi by'ubuzima bwo ndabona ntaho ngana, kuko Nyagasani niwe utabara byose, wabigira neza ni ukuri nanjye yanzura. Yewe naho ubundi se ndiho nasobanura iki, ko ndeba umutima uriho uragenda uranshirana, amagambo navuga yo sinzi uko nayasobanura mubyeyi. Ndaho nyine by'iki gihe. Ahubwo se wambwira. Ba bavandimwe bo twari duturanye, ibyabo byo bigezeho ko nabonaga bazamura, nanjye ngo ndaho byibuze umbwira uko nabigenza ngo nimpinge ninsarura, byibuze nanjye nzazamura ka gatoya nubwo kaba k'amabati abiri. Ariko ndanga, ndakunanira, nkubwira ko isuka atari umwuga wanjye. Bose bageze he? Numvise bamwe bo ngo baranarongoye, ubu babaye abagabo, ntabwo bari nkanjye urigenda ugisendera, nkireba iby'imisozi, ntazi n'uko izangana, ntazi n'uko nabisobanura, ahubwo agahinda ariko kangonga umutima. Ahubwo se ubu ntibamaze no kubyara? Dore bazanuzukuruza ngewe nkigenda na bya bindi byanjye, nkigenda nkirebera hirya aho ngaho ngo sindakura, kuko ahubwo mu mufuka niho hataragira icyo ikihagera. Niyo mpamvu nkibabwira ko ntarakura. Benshi ubu twamaze gucika ururondogoro, tukivuga yuko tutagishatse, nyamara atari uko tutabishaka, ahubwo ari uko tubona yuko tutabishoboye. Kuba umugabo bisaba kwizigama, kuba umugabo bisaba gutegura, ukabanza ugapanga ejo hazaza, ukagira icyo ugana. Ntabwo ari ugupfa gutura hasi aho ngaho. Niyo mpamvu Abanyakigali bagira gutya ngo: "Ndi muri kode, mwana wa mama, ngwino unsange tube tubiganiraho, tube tubanye kino cyumweru." Umwari w'i Rwanda nawe yabibona atyo, bityo akarusendera akaruta, nyamara bamubona bakavuga ngo yabaye igihomora. Si uko yabaye igihomora, ababyeyi, aha ni uko yakunze abajama nkatwe nyine bibereyeho muri ubwo buzima bwacanze, bwacangariye, nyamara bareba face, inyambaro, bakavuga ati: "Umwana arimo." Bagera aho dutuye bakabona byose ngo byaremeye, nyamara mu mufuka reka da, ni zeru. Ubu hari abatera amada bakayihakana, atari uko babikunze, ahubwo ari uko bareba, bakareba iryo terambere aho rizajya, ari ukugira ngo babohore uwo mwari w'u Rwanda. Niyibonera umwana azajyane nawe, nabona n'umukwiriye azagumane nawe. Sindenganya baba y'iyi minsi, nabo barareba by'abasaza, bakabona n'abubatse ingo byibuze aribo bagirira akamaro, kuko byibuze bo bahaha basahura, byibuze bazana no kuri bo. Naho se twebwe tubaha iki? Tubahereze si iby'amarongo y'akanya gato, bya bindi tuba dushaka byibuze gusoma gatoya ngo turebe ko twasinzira, twiyibagize iby'uwo murindi w'inkuba zikubitira ku rugi? Aha ngewe ibyanjye, mubyeyi, rero nimbikubwira ntumfate nabi, kuko ni ukuri niko ndi. Kandi ikindi, ntutekereze ko nzaza vuba, kuko iby'umutima we ndabona uri kuntindana. Ntabwo namenya ibyo nasobanura, agahinda kanjye kamenywa n'akari ku mutima. Ni bya bindi by'inkoko ngo itora inkiki ikamenywa neza n'ibiyirimo. Naho ngiye sinzi icyo nzatora, niba nzarara hirya iyo ngiyo kugira ngo menye ko nzasobanukirwa n'ubu buzima nicayemo aka kanya. Ntabwo ndi kuronka, mubyeyi. Naho se dushiki twanjye se two tumeze dute, ko mperuka tunganiza za nkuru nziza zankundaga, zankumbuza kugumana nawe? Nyamara ngo ndishongoye, ndagiye ngo ngiye gushaka iby'amarongo, ngo nzagaruka narasirimutse, none nkaba mbona ahubwo ndi kugenda nsiriba, nsiriba, banga nsubira inyuma. Byibuze basi n'utwo dufoto ujye utunyoherereza, mubyeyi, nirebereho, nikubitireho ijisho, menye n'uko bameze, kuko ibyanjye byo sinzi uko nzabisobanura, kuko akamarongo kanjye ko reka da, karanze mubyeyi, karanze pe, karanze rwose, karanze. Ntabwo namenya uko nakavuga, karanze pe. Sindenganya ba bandi babwira ababyeyi ngo nibagurishe utwabo ngo babohereze, byibuze barebe ko baramuka. Nanjye ndabona ariko ngiye kuzabigenza mu minsi iri imbere, kuko ndabona iby'ubuzima ntazi uko nzabisobanura. Kugaruka mu cyaro byo, mubyeyi, ndabona ari pata na rugi, ntabwo mbona ko nzabigukundira. Reka da, ndi gusezera. Ahubwo nanjye nibikunda uzarebe uko ubigenza, winyarutse ukubitira aho ngaho mu gikari, nubwo ntako mpagira, ariko urebe byibuze nuko wangenza, ko ndi mwene runaka, se wavutse kwa runaka, nkaba mbona ari kwa ngofero, ntacyo twigirira. Ubu njye nzabaka iki? Aha nzababwire se mugurishe wa musambi nabagaho? Nzababwire se mubigenze mite? Ni ukuri kw'Imana, iby'ubuzima biragoye, iby'imfura ntabwo namenya uko mbisobanura. Iby'ubu buzima bwo ndabona bincanga. Mpemuke yo narayizirikanye, kuko byo ndacyakibuka. Naba ntaye agaciro, naba neza neza nzironze ahandi zigoranye, kuko ntacyo naba nsigaranye. Mubyeyi, iryo jambo ryo ndacyaryumvira, ndacyarikurikiza, kuko nabonye ko ari iry'agaciro, niryo ringira umugabo ndiyo. Byibuze uyu munsi bakambonamo n'ubwo bunyangamugayo, byibuze bakanyizera. Nubwo waba mu mufuka ntacyo ufite, uzirinde guhemuka byibuze aho ukigenda. Yewe, nubwo waba ugiye kuhava, byibuze uzajya uzirikana ko imisozi niyo idahura, ariko burya abantu bo barahura. Ibaze ko na ba bandi nabonye muri wa murwa kera, hahandi nabaye kera twa dukari twa venoveno nkiba kwa mabuja, n'ubu hari ubwo dukubitana gutya nkabona banguriye kamwe, abo nibo bakinziganuza. Byibuze ngira gutya ngashira isoni nkabahamagara, bamvugisha, byibuze nkumva ndatuje. Naho se yewe. Mubyeyi, reka nkureke ndebe ko rero hari utwo nanjye nakwigirira, wenda ndebe ko byibuze wenda nagira nako ndonka. Naho ibyo kurya gatatu ku munsi byo narabyibagiwe, ni rimwe nk'uko mu cyaro namwe mubigenza, nabwo ni ntica ntikize kugira ngo byibuze ndebe ko nasinzira. Turicumisha iminsi dutembera ibya karitsiye ngo turebe ko byibuze wenda hari aho iminsi yagana. Si uko tuba tubikunze, nubwo mwumva ngo imijyi ngo barara bagenda, hari n'ubwo ari ukugira ngo byibuze urebe ko byibuze hari n'uwagusamuza, naho ubundi se ko biba byagoranye. Aha mubyeyi, reka ngere gutya rero nkucike, nibikunda nzongera ngaruke twongere dusame habiri nyine, nta kundi. Ndavuga amagambo nawe sibye agacupa ko nibagiwe, ndacyavumba, ndavumba byibuze kugira ngo ndebe ko byakunda. Ngaho rero nimugende mubyeyi, ndabasuhuje kandi ndabikirije, ndabayambiriye, ni ukuri ntabwo mwamva ku mutima kuko ni mwebwe mwantoje ubupfura mfite uyu munsi. Ngaho rero murabeho, tuzasubira n'ibikunda. Aha nuko.